turongera turabasuhuje cyane inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere yuko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hose hirya no hino ku isi, ariko kandi tubifuriza guhaha mukaronka. Nkuko mubimenyereye rero, iyi ni Nzuri Business Group Limited, company yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, tubicishije kuri channel yacu cyangwa yanyu yacu twese ya Nzuri Market. Reka rero kandi tugusabe ukanda subscribe aho utarabikora kugira ngo ujye ubona imari nziza mu ba mbere igurishwa. Nyaboneka kugira ngo utazajya usigara ubaza uti imari bite kandi yaramaze kugurwa. Nkuko rero muri kubibona, tugiye kubereka inzu. Murimo murabona inzu rwose, inzu nziza kandi iciriritse. Ni inzu nziza kandi iciriritse. Ni inzu rero iri hano mu mujyi wa Kigali, mu karere ka Gasabo, ahazwi nka Karuruma cyangwa se Bweramvura. Ni haruguru ya Karuruma Bweramvura, aho iriya mihanda ya kaburimbo yombi ihurira. Ku bahazi, ahazwi nk'Ibweramvura, aho bisi zikatira, no ku batahazi naho bisi zikatira, zaba zituruka Nyabugogo cyangwa se Karuruma hasi kuri station. Hanyuma kuva Nyabugogo uhagera akaba ari amafaranga 200 yonyine kuri bisi. Na amafaranga 200 yonyine kuri bisi. Bivuze ngo uburyo bwabo bwo kugenda rwose buroroshye, kandi iyi nzu ikaba iri hafi cyane yaho izo bisi zigarukira. Iyi nzu rero nyaboneka ntigucike, kubera yuko irashaka amafaranga make cyane, nongeraho cyane, ku muntu ufite gahunda yo kwiturira mu nzu ye bwite, umuntu ufite gahunda yo gutura. Iyi nzu irashaka amafaranga make kandi ikaba iri ahantu heza. Iyi nzu rero ikaba iri nyine nkuko nakomeje mbivuga, ikaba iri Karuruma, ahazwi nk'Ibweramvura, aho bisi zigarukira cyangwa se aho imihanda ya kaburimbo yombi ihurira. Hanyuma iyi nzu mu by'ukuri ntabwo imodoka ibasha kwinjira mu gipangu cyaho yubatse, ariko isigara hafi cyane, cyangwa se ukaba wakoresha moto, kuko moto yo ibasha kwinjira mu gipangu. Iyi nzu rero ikaba ifite ibyumba bitatu byo kuryamamo, ndetse ikagira salon ndetse na salle à manger, ikagira n'ibaraza, ikagira mu rugo hanini hapavomye neza, amarangi meza, clôture nziza nkuko muri kugenda mubibona ku mashusho. Ntabwo ari ibyo gusa rero, kubera yuko iyi nzu ifite n'ama annex. Iyi nzu ifite annex, ni ukuvuga ngo iyi nzu ifite annex, ifite icyumba twakwita icy'umukozi, ifite douche na toilette byo hanze, ifite cuisine yo hanze, ikagira stock yo hanze. Ni inzu mbese ifite ahantu hagari kandi hafi ya kaburimbo, ku buryo ushobora guturamo ukorera hafi aho ngaho, cyangwa se ukaba wanaturamo ukorera kure. Ariko kandi icyo twakwifuriza ni uko wayigura, kubera yuko iri ku isoko, kugira ngo ukomeze ukodesha iyi nzu wayigura, ntabwo ihenze. Iyi nzu rero ikindi tutababwiye cyangwa se twari tutarababwira, ni uko iri mu kibanza gifite ubuso bwa metero kare 260. Ubuso bwa metero kare 260, uruvuga ngo ni nka metero kare 260, ni nka 13 kuri 20, ni nka metero kare 13 kuri 20, cyangwa se metero ni nka metero 13 kuri 20, cyangwa se metero 20 kuri 13, nibwo buso bwa metero kare 360. Inzu rero aho iri hakaba hari amazi n'umuriro, ariko kandi ikaba ari inzu ikomeye mu by'ukuri, nk'abantu bayikurikiranye kuva hasi kurinda ugera ahangaha. Iyi nzu rero wakwibaza uti irashaka ngahe? Iyi nzu irashaka miliyoni 13 zonyine ziri negociable, miliyoni 13 ziganirwaho ukigurira inzu iri kuri kaburimbo, cyangwa se hafi cyane ya kaburimbo, uvuye aho ngaho Ibweramvura. Miliyoni 13 negociable, iyi nzu yaba iyawe, ni ukuganira rwose. Wakunze rero iyi nzu, ushaka kuduhamagara kuri nimero zacu arizo 0788
48 67 97 cyangwa se ukaduhamagara kuri 0781 kabiri inshuro eshatu 0123. Si ibyo gusa, ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu arizo Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi twitwa Nzuri Marketing. Ariko kandi tugira na website ariyo www.nzuri.rawa. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami cyane. Iyi nzu ntabwo ikwiriye kugucika niba ushaka inzu yo gutangira ubuzima. Ntabwo rero nabwiye yuko kandi iyi nzu ikodeshwa amafaranga 80,000 y'amanyarwanda buri kwezi ahoraho. Ni karibu rero iwacu muri Nzuri. Umukiriya ni umwami. Komeza kandi subscribe kugira ngo ujye ubana natwe umunsi ku wundi.